Jango hano ugize haya turwose. Wasiri uri mu itsinda rya gatatu. Yeah. Noneho wowe by'umwihariko urumva iyi cecafa ikomereye ifite aba champions bo mu bihugu byabo. Yeah. Noneho wowe ufite umushampion wayikuye aho i Kigali amanutse waba ariko numvise ngo ntacyo bikubwiye kuba barakimwatse. Nawe yari yagitwaye ariko birangira hajemo nuko bagihereza mukeba. Ariko uri kumwe n'ikipe ya Al Hilal uza guheraho ukagira n'ikipe ya Taska nayo ni defending champion. Ubwindi ushatse wanayireka kuko baravuga ngo mwese muzayikuraho amanota nubwo football uyu munsi yamaze kujya mu bitabo abantu bose bayimenye. Wasiri nibyo navuga ngo wowe unafite avantage imbere y'ikipe ya APR. Mwe navuga ngo iyi game mwakinnye n'ikipe ya Gor Mahia yabasigiye ishusho y'ikipe mufite muza kumanukana muri cecafa Kagame Cup out yuko mwakinnye na Jamus wenda mwanakinnye na under 20. Ikipe ya Rayon Sport urayibona mu yihe shusho muri iyi cecafa Kagame Cup igiye gutangira kuri wa gatanu i Kigali mu Rwanda. Ikintu wabwira umureye ku buryo nawe agira icyizere akavuga ati natwe iki gikombe turagishaka i Kigali mu Rwanda. Ibyo mwabonye kuri match ya Gor Mahia haranabyita ko twe turi kwikinana. Rayon Sport ya nyayo 11 w'abazungu bafise pra. Murababona ku munsi wo ku cyumweru. Inna lillahi bismillahir rahmanir. Amina. Mvuye gufata ifutari yanjye wallah. Ati soko dazawe yamaze kunyeganyeza inshundura kare. Mapema sana. Bareyo ntacyo mwabonye ndabasaba imbabazi. Ntacyo mwabonye ndasaba nta n'umurabyo waje nta n'ifoto yafashwe n'amafoto twapostinze ni make ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport. Irushanwa ryacu ngiri twanarikoreye umwambaro w'amateka yacu kuva kuri iki cyumweru kuri match ya mbere 2-0 abakinnyi ba Rayon Sport bazakatwa umushahara. Nibatsinda 2-0 yego bazakatwa umushahara. 2-0 abakinnyi ba Rayon Sport bazakatwa umushahara 3 kuzamura bahabwe prime n'umushahara. Match ya Task izakurikiraho ya kabiri Rayon Sport izaba ifite amanota 6-6 mbere yuko dukina n'ikipe yitwa Al Hilal. Iyo tuzakina ku munsi wa nyuma niho tuzaba tugiye kumenya ngo ninde ugiye kuyobora itsinda rya gatatu. Abibaza rero uko Rayon Sport yubatswe nuko imeze tuzabireba kuri match ya Al Hilal nigera muri kimwe cya kane cya Champions League. Match deruka gukina yarancitse nyina nkubita gataki ko kandi twanganyije kimwe ariko nta mbabaye ariko kiryagiye bari bataragira nta na plari yaboneka narababaye hariya nta na pura narize narababaye mu gishuti yanjye buciye bwaho yariye bine ariko narababaye Ari Hilal turahura ku munsi wa nyuma tugiye kureba ngo ninde uri buyobora itsinda rya gatatu. Niyo mpamvu kuva kuri match ya mbere iya kabiri iya gatatu umukunzi wa Rayon Sport asabwa kuba ari ku kibuga nibwo muzabona Rayon. Kameni Junior arakubwira ngo ngewe ntabwo nigeze nkina kuri match ya Gor Mahia kuko yarakoze imyitozo 2 yonyine n'ibiri. Yarakoze imyitozo 2 yonyine 2. Yaraje kwiyereka bariyo no kujya mu kibuga kwari kugira ngo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport batagira ngo barababeshe nta mwataka waje. Uyu ni umwataka wavuye muri champion ya gatatu ikomeye muri Aziya ava mu ikipe ikindi cyiciro cya mbere yaranakinaga aje mu Rwanda rero gukina match nk'izi zikomeye. Match ya Muhanga hariya Muhanga agiye mu cyiciro cya kabiri. Match za Polisi za Sunrise za Musanze izo za Kiyovu ntago Kameni Junior azazikina. Match zamuzanye nizi ngizi. Urebye squad mufite n'abakinnyi mwaguze Wasiri. Abakunzi ba Rayon Sport bafite impamvu yo kuza kureba match. Mufite koko ikipe iryana igenda gendera ku myitozo abakinnyi bamaze gukora ugendera uko babonye utubwire niba koko ari ikipe izatanga ibyishimo ku mukunzi wa Rayon Sport. Urakoze cyane. Nawe ubona ingingiri yanuguru nyamugana n'abavugiza akambwa ati afite ingingimira aha hantu nawe bitarakunda cyane bumunyakuri ndi hano gukonfirima ko bumunyakuri ndi hano gukonfirima ko Rayon Sport
ubariyemo Al Hilal, ubariyemo El Merreikh, ukabariramo APR, ugashyiramo n'iyo Rayon Sport. yego Muri izo kipe enye zayoboye shampiyona y'umwaka ushize, yego Rayon Sport navuga ko imwe mu makipe meza azaba ari muri shampiyona. statement ikomeye ubareye muri izo ntabwo ndi kubara za Kiyovu bitabujije ko ziyubatse mu buryo bwiza, sindi kubara za Polisi bitabujije ko ziyubatse mu buryo bwiza, ntabwo ndi kubara izindi kipe, ndabara iyi top 4 yari iri muri iyi shampiyona y'umwaka ushize. Mbaze El Merreikh, mbaze Al Hilal, mbaze APR, mbaze na Rayon Sport. Izo kipe nye Rayon Sport iri mu nziza ziyubatse neza muri iyi sama. 11 ba APR tumaze kubanyuramo mu kanya mwiza, bafitemo Silwane mutima wa defense, bafite Yunusu, bafite na Amadou Zone, uruhande rumwe ruriho Byiringiro Gilbert Kagege, urundi ruhande ruriho Christian, hanyuma hagati harimo Sekiganda Dauda Traore, urundi ruhande ruracaho Amani Michel, urundi ruracaho Jibril Ouattara, bari baratakisha Togwimere. William Togwimere kipe urayibara muzo wakubita iyo ngo hayiyo munota 60 abafana be baba batangiye gutaha. wongeye uduhe clip kandi umwaka ushize bavuze ngo hari ikipe izazana umunota wa 50 iyo ngiyo numvishe umunota wa 60 abafana bayo bazaba bari gutaha bari kwitana bamwe. wayikubitisha nde wasire izamu ry'ikipe ya Rayon Sport. yego This is a breaking news. yego uyu munsi saa 10 z'umugoroba isaha nimara kwiyandikamo niba ari icyongereza nazamo 4 pm, niba ari igifaransa harimo 16 n'amazero 2. Kigali haraza umutingito. Umutingito urakora ku butaka bwa Kigali. Nimuwumva ntimuhunga amazu yanyu nta kibazo. Ni Dande Junior uraza kuba kandagiye. Dande Junior umuzamu wa mbere w'Ikigali. agikandagira hano agikandagira abakobwa bafite peri indege kimaze ziraguye, inzara zidafashe ziragenda, network ikoresha 3G arayibura, iyo network iravaho bajya kuri 5G hakiri kare. Rwana n'uburyo uraba ufite 4G kuko iminota nka 30 agikandagira hano network zitari updated ziravaho, televiziyo ziromba ziraba zitari gukora, smart TV gusa icyo bita ordinateur ziravaho, ordinateur shukwe. Kandi n'umuntu udafite kuva kuri generation ya 5 ya machine ugifite ngo i3, abantu bafite ngo i2 izo ngizo ziraba zazimye kare, arahera kuri i5 kugeza kuri za i7. Dande Junior twiganaga muri 4 primaire nako 4 secondaire yajyaga kabya dore amatara isazima kubera ko bikomeye munateye ubwoba ukivuga oni dambe yajyaga avuga twari dufite umupeti umujama twigishaga karate wari ufite nka center icyo gihe nka bleu ariko ngo kiya ye ngo ndayitinya arona kiya niyo yendo byari bajya bavuga nyine abakarate ngo kubita ngo kiyayi ngo inkoko ngo ziri aho hafi muri quartier ngo mababa gapfuka none nawe arateza umutuzo na wasiri. Dande Junior we nahagera murabimenya wowe si ngombwa ngo ufite network, si ngombwa ngo bibe bimeze gute, wowe ni wumva gatingito gatoya yego nuko biraza kuba bigenda. Yego now defense y'ikipe ya Rayon Sport, defense y'ikipe ya Rayon Sport hari abantu numvisha barimo baraganira aba defenseri twamenye mu buryo bwabo, twamenye ko badiga ngo matuma umuntu wabaye amakuru najyaga nizera amaso, uwo bita ngo chipla rwose mbabarira umuntu waguhaye amakuru najyaga mwizera ku jisho, ariko ubu nabonye impamvu asigaye yicara muri iriya kipe, asigaye ahunyeza ndamukunda n'umuvandimwe. Defense y'ikipe ya Rayon Sport ni Matumona uzaba uhagararanye na Charles Brown ntumiye abantu. Ikintu nishimiye cyane tugiye gukina n'ikipe yamaze gusinyisha rutayizamu asinze ibitego biri hejuru ya 15. Rutayizamu mwiza muri Kenya, bivuze ngo niho bazapimira abadefenseri ba. Ntabwo twifuje ko dukina n'ikipe kuko byarashobokaga ko Rayon Sport yari bubone Simba, ariko se wakizera ute kuri buze kuzana ikipe yayo ya mbere isoje sezo ejo bundi ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 7. Ntabwo wabyizera ko mu byumweru 2 yazana ikipe yayo ya mbere. Ikipe rukumbi twari twizeye ebyiri zizazana amakipe yazo ya mbere.
ni iyi jamusi twakinnye muri weekend yo yose irahari furu ko yatangiye imyitozo kare mwanakinnye n'umukino wa gicuti hakiyongeraho n'iyi kipe yitwa Gor Mahia yatangiye imyitozo nayo muri Kenya iri no gusinyisha abakinnyi beza bari kwitegurira amarushanwa mpuzamahanga iyo kipe rero niyo tuzakina nayo yasinyishije umutop scorer mu gihugu cya Kenya yego noneho muze musuzume aba defense bariye bitatu ejo bundi kuri Matumona byarinjiye rugaza itagira impungenge ibyo bitego bitatu byinjiye Matumona atari mu kibuga ndetse na Charles batari mu kibuga burya mwari mwasimbura twamaze gusimbuka okay ari byiza dukomeze uruhande rw'iburyo nyuma yo gukora ubukwe ari seri kurusha ikindi gihe kigeze kibaho kabanga ameze nk'urushinge rw'isaha nirujya ruhagarara ubuye ritarashira we ahagarara kwirukanka iyo bamukuyemo akajya kuri bench cyangwa match irangiye mu gihe yahise ubundi abagenda cyane ruguru hepfo ruguru hepfo hagati inyuma imbere ho arirukanka ahantu hose kuri match ya Jamus yanatanze santere yavuyemo igitego cya mbere Rayon Sport yatsinze umutoza ahitambwira ati ngwino wicarire mugabo mugenzi wawe nabibonye washoje wabinyeretse icarira ibyo nashakaga kureba nabibonye urw'ibumoso Eriganije nijoro arahari naka yabonye competition Eriganije hari umwana twakuye muri Espoir witwa Leandre Leandre muri Espoir ndamubatuye uyu mwana witwa Leandre ndanashishikariza andi makipe kujya ajya kureba muri D2 arabakina barimo pe deuxième division y'u Rwanda irimo abakinnyi bakiri bato bazi gukina umupira kandi rero hasigaye competition ikomeye yitwaye ubwoba uyu mwana witwa Leandre naribajije ngo yakinaga icyiciro cya kabiri gute ni umwana abazi impamvu wenda za muri Rayon Sport ukuntu yari ameze urubatse umubiri urawureba ukawubona ahantu hose ari ishushanyije ari umutse kugenda ameze imigendere nigana ijuru ku mbaraga akiyongera akantu ka tekinisiti yo ku rwego rwo hejuru hahandi watekereza ko agiye gutera santere afite ubushobozi bwo gucenga abakinnyi babiri akinjira muri box nawe agatsinda igitego erema yo kwitonda muri Rayon Sport nibahaye kare ariko ubwo kuri gatatu bahateretse ganijoro grand fête Zoberi bitinyoriti ndaza kubigeraho abamushyize ku ruhande dushyizeho ganijoro na kabanga Mediane y'ikipe ya Rayon Sport navuye igicumbi ibinini by'umutwe byose byashize icyanzanye no kugura ibindi binini bishya byo gushyira hari ingingo headache squad yamuteye headache icyanzanye Kigali burya nuko mwamprofise nkaza muri Radio Rwanda na ibinini by'umutwe byamanya 12 kuri YouTube ikintu cyanzanye nuko ujya gushakira ibindi bikarito 12 by'ibinini by'umutwe umutwe hari ingingo yawe urwaye amahitamo ya ndahitamo nzanemo se muderi raka gatanga 100%. Iminota mike Christian yakinnye agatanga 100%. Arashyiramo ndarekende kuwa kane twamaze kumubukingira ikibeho arajya gusenga byibuze Imana ijya imuhishurira kuko birakomeye arakinisha gatandatu byagoranye muderi arajyamo agakina neza by'100%. ariko wareba Christian asimbuye nawe yatanze iby'100% arahitamo ndetse arekende birakabije kipe birakomeye cyane nanjye ubu byanyobeye igira imbere igiceri ngo ntere ngo menye ibyamo ngo kwishaka n'iki hari cyo kwishaka no kwifaranga gusa ndashiramo ko umukinnyi bakomeye bose nshiramo muderi nshiramo ko ntacyo terekamo muderi pfa kujyamo ariko ubu bizi ko Christian agiyemo kugo urangoye ariko umenye ko Christian atarwara umutwe gusa nawe kamaze nsome ku gakawa kamanura isukari kanongera agasukara n'imiriro wagiye muri potation hanyuma ikipe ya Rayon Sport yasinyishije ishyira ku bitugu bye erega ngakazaba kagabo kabona kare siko umunyarwanda ajya avuga cyangwa mbivuze nabi uyu mukinnyi witwa Ibrahim Jingaley niwe mukinnyi mbateguje muri uyu mwaka w'imikino uzasheninga kurusha abandi bose muri shampiyona y'u Rwanda. Ibrahim Jingaley karite ziwe za mbere nize numvisha namwire Kevera mukubwiye yaramumwe
niwe muntu nabonye Yaramubwiye rwose. ushobora kwiyaminiya ni kuvuga ngo rore bari bamukinishije kuri match ya Jamus bakinaga ari double holding midfielders Yego. abakaseri babiri inshingano ze zari izihe Rayon Sport niba ifite umupira niwe ujya kuwutangiza Rayon Sport niba idafite umupira niwe ujya kuwushaka yari afite izo nshingano ebyiri dufite umupira niwe ukinisha ikipe tudafite umupira urajya kwiyongera ku bakinnyi bajya gushaka umupira afite ikintu cyitwa imbaraga z'umubiri igihaha icyo ni icyambere kabiri tekinisite ku kirenge abantu babonye mu Rwanda navuga umukinnyi urabona fata Dauda Yusufu wa APR Yusuf Dauda umwambura akantu k'ubunenganenza agira muri we kuko numwe mu bakinnyi beza bari mu ijoro noneho mwambura ubupatro umushyiremo worklet iri hejuru umushyira ku mupagasi none muhindura umupagasi yongere kuri iriya tekinisi ayishyiremo ubushake Dauda umugire Kagege cyangwa Zidane icyo ari kuvuga ni courage Dauda arabikina ariko ukabona nyine byaroroshye hari aho bigera ukabona yanabivuye abandi abarusha